pasteri inzahuke buriya nitwe twamutwaye nitwe twamutwaye twamutwaye twabipanze ndetse n'umubagi kunywa maraso ye nange narindi inzahuke we yizeye Imana n'amasengesho amaze kwizera Imana n'amasengesho biza gutuma twuzura uburakari twese twuzura uburakari twese kuko nange nari nkiri hagati muri bo ubu ni ubushinyaguzi ubu ni ubushinyaguzi kandi sha reka mbabwire namwe muzapfa tugafata abantu bose ngo mubeshe uburayi maze rero abantu b'uburayi batinya amadayimoni bose bapfa kuko ubu ngubu koko nibyo ntabwo uriya yigeze agikuzimu ubaze ikibazo Theogene yagiye yari umukene bamuha ubutunzi bamuha imodoka n'ibindi bamuha no kwamamara iriya nzengereyo reka nyite inzengere ntabwo mututse bamwemera mu we Imana kubabarire gushaka kwataka amazina y'abakozi b'Imana kandi uzagaruka wihane kuri izi mikoro uzagaruka wihane kuri social media usaba imbabazi wakoze ikosa gufata niyo shuti Theogene umuntu wagukiniye prank mu mwanzi w'umusaraba iriya ni prank bari gukina besho atazabikoherereza mbabari jewe nahawe ubutware mu ijuru no mwisi bwo gukandagira izo kana scorpion no kumenagura imbaraga z'umwanzi zose atabikoherereza ibintu matinya sintinya mahembe sintinya maroza atabikoherereza mu kanya ahubwo Imana imubabarire batatse kita magic bati nibo bamuzamuye na code nibo bari bayifite batatse sabi wisimbi aba bagabo ntago bahora na mikoro nk'ifite nibahora bafite kamera bahiga mwakoze namwe mukagera ku byo bagezeho ukareka kubashinja ibintu nk'ibyo baramutamba se ngo bagere kuki ubutunzi barabufite bahawe ni namaboko noneho hajeho ngo ikimenyetso cy'uko koko yari yarinjiye muri eliminate ngo yihakanye mwene nyina utuye kimisagara ngiyewe narifite umuntu yaraje ambwira ko aje kumfasha kugira ngo angurire nkodeshereza urusengero ndarushaka tuvugana amafaranga amabwira gukora devi kora devi iri hagati ya miliyoni eshatu na miliyoni enye arambwira ati yo mu make ahubwo nzuzuze eshanu ndakurikirana muri ubwo buryo rero ngiyewe icyo nakoze yarambwiye ati shaka ku wa gatanu uzohereza amafaranga ku wa gatanu wataragera ngo ikiganiro kuri Mutesi maze ikiganiro kuri Mutesi wa wundi ahita ambwira ati niwo kuba wavuze kuri Mutesi nibyo nari ngiye gukora byose birarangiye nanavuganye nawe numva nta kintu ngomba kugukorera ariko niwo The Choice Live Yes reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza uherereye hose Aziya Australia Burayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda reka ngwikaze niba wumva utamerewe neza ihangane ejo n'ejo bundi nawe ubuzima buzaba bumeze neza uyu munsi byanze kubera impamvu nyinshi nawe utagizemo uruhare ariko burya mu buzima niko bigenda ntago habaho iminsi myiza gusa habaho n'imibi kandi nta nubwo habaho iminsi mibi gusa habaho n'imyiza bisho umeze ute ndaho ndashima Imana ikaze kuri The Choice Live kabiri ikaze kabisa ndishimye kwaboneka n'ubwa mbere mabaye ubwa mbere tubanye Imana iguhe umugisha urakoze cyane umunsi turaza kuza kuganira abantu bumve yuko twabanye na Bishop ese ubwa mbere tubanye n'umu Bishop ni ubwa mbere hari ariko ushobora kuba wenda warabuhuye n'abandi batari jye kuko inyuma y'undi hari undi n'imbere y'undi hari undi ni Bishop nde Mugisha Gerard Mugisha Gerard ufite na YouTube channel yitwa Mugisha Rwanda TV Mugisha Rwanda TV Rwanda TV Imana iguhe umugisha abantu bakore subscribe turebe yuko Bishop ibintu byagenda neza ni umunezero Bisho abapasiteri bamaze abantu batamba abandi bapasiteri ni ikinyoma ikinyoma gute se ni ikinyoma abapasiteri se yatamba undi mupasiteri ikinyoma bibaho byakorwa ariko icyo nta iki ntago ari cyo gihe cyabyo kandi byarabaye anabyiyemereye ntabyo nzi we yarabyiyemereye yahindeze ngo pasiteri ngo Emmanuel uriya ntago ari umupasiteri uriya no kuvuga butumwa mu itorero rya DPR ariko bavuga butumwa bibirara yasengewe nk'umuvuga butumwa oya ntiyasengewe niba mwe bita bimuhamagara ubushake bakabaha gatuti rimwe na rimwe rimwe na rimwe hanyuma se bisho
hawe nka bishop burya bishop abari umuntu mukuru abari hejuru ya pasteli nubwo umaze kuvuga ngo nago ari pasteli uriya muntu ari umu ari umukristo wawe cyangwa nkawe nka bishop bira bintu wabyakiriye gute ari umukristo wanje namuhagarika kabiri nka mujyana indera kumuvuza ararwaye se yego nabamuhagaritse mu itorero wani namuhugura nyuma y'imuguro nkamuhagarika nyuma yo kumuhagarika nkamufashakira n'ubufasha akaba agiye mu bitaro by'abafite ibibazo byo mu mutwe uritegereje ubona afite uburwayi bwo mu mutwe kandi kimwe n'abamuteguriye iriya planka nabo bajyananwa nawe indera kuba ruhu bakabanza bakabareba ko ubwonko bwabo ari buzima ugendeye kuki icyambere iyo winjiye mu bintu by'abantu bakoreshwa n'imyuka mibi uvuga uburyo wabyinjiyemo yego niyo ubivuyemo uvuga uburyo wabivuyemo yego wakurikiranye ndabyumva ibintu byose bizaza biri rezime wabyumvise umuntu aterekana ninjiye muri ibi bintu mu mwaka uyu n'uyu mu kwezi uku n'uku byari byagenze gutya na gutya umuntu aranshuka nibona muri ibi bintu gutya na gutya yego ibyo bintu ni ikinyoma igihe cyose umuntu aterekana uko yinjiye mu kintu nuko yagisohotsemo iba ari ikinyoma ariko ashobora kuza ari message ashaka gutanga agahita yitanga mu buryo buri direct oya ntabwo hariya nta message zihari nta message ari gutanga message ari gutanga niyo kugumura abantu b'imana ku mana icyambere ubutumwa ari gutanga buratuma abantu bamenyera abakozi b'imana nta muntu ucyubaha umukozi w'Imana icya kabiri buratuma abantu batinyuka Imana yego icya gatatu buratuma abantu banga isengero kuko nyamere kubabwira ngo musengere ahantu hanyaho mubanze mushishoze hanyaho hahe bashishoze iki none aravuga ngo bigeze kumutuma kuri Antoine Rutayisire bya ni kigare ni igipindi we ni ibintu bateguye bameshoninga amazina remere bavuga ati rero muri iki muri planka umuntu wayikina urayikina kuri pasta inzahuke werekana uburyo yapfuye ariko mbwira abagize mu ruhare mbwira abakristo mbwira n'abadukurikiye basenga ariko kuko dukurikirwa n'abantu badasenga aribo babandi bajye baduha ibyabanye gukuru byose ariko abadukurikira basenga tubabwira ijambo rimwe nta ntumwa ya Yesu yapfuye neza bamwe babigarukaho bamwe mu bakozi b'imana bakomeje bavuga ngo ntabwo umukozi w'imana nk'uri yakagombye gupfa kuriya bo bazi bazapfa batese hari igihe bazakubitwa n'amashanyarazi hari igihe bakubitwa n'inkuba hari igihe batwarwa na ruhurura bazi bazapfa bate igare ryose ni igare umukozi w'imana ubundi yakagombye gupfa gute nanjye nkubaze nyine akwiye gupfa ate kugira ngo twemere ko yapfuye kubera nanjye ni umuyoboke reka ngaho muri bo hazagira upfa aherekezwe n'abantu bangana nka ba Theogene isi yose icika umugongo nka Theogene nzawuke ni ikimenyetso cy'uko yarakijijwe ni ikimenyetso cy'uko ijuru rikwishimira naho urupfu rwose wapfa ugonzwe n'imodoka wapfa ari amashanyarazi wapfa ari inkubi igukubise wapfa wari wuriye igiti ugahubuka urupfu rwose ni urupfu urakurikirana ndabyumva ubu se abana bagwiriwe n'ikamyo ku kinamba igihe haba accident ikabicira ku kinamba ikabapondana n'umuco igahita ibarangiza munsi y'ikiraro nabo ni abari babatanzaho ibitambo ubu se korari impuhwe ariko ntabwo nta muntu wasubiye inyuma ngo avuga ngo nyine ubona wishije bano bana nyine agenda igusubiza abavuga ngo umukozi w'imana ntiyarakwiye gupfa kuriya korari impuhwe igeze hano werekeje hano ugiye kwerekeza muri kamonyi igakora impanuka bagapfa bavuye mu murimo n'uwari wabatanzeho ibitambo ntibaserese bamwe bacitse amazosi ntibapfuye abandi bacitse mbanze nsubize uwo muntu kumerera nabi turaza kuganira urupfu rwose ni urupfu nkomeze se komeze iyi korari y'abadive yitwa nguki ambasada bakora impanuka bagiye Tanzania hari abapfuye bishwe n'amazi hari abapfuye bishwe n'iki nabo bari babatanzeho ibitambo ngewe ikibazo mfite ngifite ku barokore bamenye imana ariko bakaba bafite ubujiji bw'umwuka umuntu akakubwira ngo nta mukozi w'imana ukwiye gupfa kuriya no yohana umva icyo yavuze ntabwo yavuze ngo hahirwa abapfapfira mu gitanda ntabwo yavuze ngo hahirwa abapfapfira mu ndege
Nani yavuze ngo ahirwa bapfapfira kwa muganga? No. Yaravuze ngo ahirwa bapfapfira mu mwana. Kuko umubiri ntacu uvuze, iri nitaka. Uko wapfa kose? Umubiri nitaka. Iyo dushingura umuntu tubavuga ngo wavuye mu gitaka uzasubira mu kindi. Uko ngo. Wabyumvise? Wapfa waraboza akaguru. Wapfurwaye hepatite, wapfurwaye umwijima, wapfurwaye ikibyimba, wapfurwaye kansa, wapfurwaye sida. Urupfu rwose ni urupfu. Icyiza ni ugupfa upfiriye mu mwana. Umwukatiye baruhuka imiriho n'imihati kuko imirimo yari igibaherekeje. Theogene yasaruwe n'Imana kuko yari yeze. Yakoreye Imana atayiryarya. Ayikorera Imana mu rukundo. Waba wirengagije ka kantu ko muri bibiliya kavuga ngo abantu bubaha Imana bazaramba. Cyangwa bazaramba. Oya, ibyo ni iyo bavuga wabisomye ese ubundi. Bakabamo. Ako nibuka umurongo ariko kabaho. Nimba bazarama ubu Petero ari he? Yohana ari he? Ako nabo bararamye. Mariko aha. Ubwo nimba bazarama bazaguma babeho. Mariko ariho. Matayo ari he? Na ba Dawidi barapfuye na ba Salomo. Dawidi ari he? Na ba Aburahamu. Abantu bajijutse. Theogene yatashye nk'umugeni wa Kristo. Isi yose imenya ko Imana isaruye umugeni ku isi. Pastor, Theogene inzahuke yitaba Imana. Abantu bakurikijeho amagambo ngo aratambwe, aratambwe, bakurikizaho. Nyine barabihwihwishe. None ko igihe kigeze, aratambye akaba yigaragaza. Mvuge. Barabivuze ukuri. Barabivuze kugira ngo bacuruze, babure umuntu bakoreshe. Kuko ayo ni amakuru y'abanyamakuru. Niriya puranka ni y'abanyamakuru bateguye. Pastor, uziko umwaka urangiye? Baramubwira bati. Uziko umwaka uri kurangiye Theogene yitabye Imana? Nyine ndabizi. Baramubwira bati. Kuko barabivuze ariko babura umuntu bari bukoreshe. Urumva? Bariya bateguye uriya munyamakuru. Baramubwira bati wowe uzavuge ko wajyaga ikuzimu. Kugira ngo twongere tugarure inkuru ya Theogene. Uri gukurikirana? Uri kunyumva? Kugira ngo twongere twicururize. Kabiri uvuga ko wakoranaga n'iyo myuka mibi ariko nkubwize ukuri y'ibintu byose abivuga ariko ntavuge ngo Pastor Theogene yakoranaga nabo ngaza kubereka ko ashaka kwizera Imana gusa sinakuriye abantu bagiye kuzimu bavuga kuko ngo yarabatengushye ikosa yakoze ni ukoreka ko Theogene yavugaga Imana ariko atari umukozi w'iki ahubwo afite imbaraga zamuhaye kugira gute kwamamara nkubwira abantu bamumaye kuri iyi mihanda shyira amatwana utarisiye yego nawe ariko bamushakaga ariko ntabwo bamushaka nk'uwabo ntabwo bamushaka nk'uwabo ariko barashaka kumujyana ngo bamukorere iki se ko yamamaye ntagomba kofizi ntagomba kora marise reka tubwire inzahuke reka tubanze tuganire reka tubanze tuganire buriya rero injiji hari ukuntu zitegura zigategura nk'injiji koko Theogene reka twemere ko bamujyanye kubera ubukene sibyo bamwizeza ubutunzi n'ibindi siko yavuze yego arabubonye arabubonye arabikase none se ntuze we baramushaka iki ko afite byose Kayisire sibyo bakeneye kubaha ubutunzi bakeneye kumuzamura uriya se wagiyeyo we yakuyeyo iki aba mu nzu y'agashamburete ariko aracyariyo buriya yigeze avuga ko ari mari iki se Theogene icyo gihe reka tuba tuganire dukore de reka twiganire reka dukore de ntibaze ikibazo Theogene yagiye yari umukene bamuha ubutunzi bamuha imodoka n'ibindi bamuha no kwamamara iriya nzengereyo reka nyite inzengere ntabwo mututse yarazengereye waba mututse oya uriya we yakuye iki azagikura iryari se nta modoka afite nta gare agira ntabona afite nayo gutega icyo kikwereka kitigeze agerayo iyo wageze uravuga ati nanjye dore ibyo bampaye ibyo bampaye byose byashizeho muri izi nzira kiriya ni ikinyoma kabiri reka twemere ko uyu musaza Rutayisire yes ko yavuze ko bamutumye kuri Rutayisire Rutayisire kuva kera jenoside ikirangira ni umusitari kuri social media kuko Theogene we avuze ko aribo bamuhaye kwamamara avuga ko aribo bamuhaye ubutunzi aza kubahemukira Rutayisire we arajya kumushaka iki ko yamamaye
afite ubutunzi afite amashuri meza afite amashuri meza arajya kumushaka ngo bamufashe iki bamunamize washaka bashaka kumukabiri iki bashaka bashaka wabona bashaka kumutamba bakamwica none se uwo batambye urebikuru ibintu byabo biri peda birimo close uwo batambye bavuze ko ico bamujijije ari uko yakomeje kwizera Imana cyane arabakwepa twari we baramutanga yarabakwepye yarabagenze sawo none se wakabimenye ibintu bye uri umuhanga mukumva urumvamo buswa n'ubujiji n'abamubwira ati uyu munsi urakora kuri episode ejo uzakuvuga gutya ejo uvuga gutya ati twara abapasiteri icumi buriya iriya manuka yagombaga kubera hantu ku gasitasiyo nuko ariko birangira ibereye hariya ntitwumva uburyo ati pasta Theogene hari yashize iminota itanu avuganye na madamu kuri telefone ati uburyo yavuye mu mukono akajya mu wundi minota itanu ntiwaba usinziriye ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ibi byose twirukiranye hamaze kuba groupe ebyiri kuri social media hari groupe y'abantu bari gufana uriya abari kumufana ni abantu bafite cano nabo ziri kuzamuka ziri hejuru zenda kuyingayinga izacita iyacita zenda kuyingayinga iyasabe nabo barebwa cyajemo ko numvishe babazanyemo uretse nyine ibyo nkubwira ni ukugira ngo wumve umupango wapanzwe abari kuvugira uriya musore ni abafite cano zipfa kurebwarebwamo zifite abasabu benshi noneho abafite cyane zikiri hasi nabo bari kuvuga ku ruhande rw'inzahuke hamaze kuboneka ikipe ebyiri imwe igushyigikiye n'izindi kipe zimurwanya zivuga ko atari ukuri icyo nagira ngo mbwire abantu uriya muhungu n'inzira ijya ikuzimu ntayazi ntabwo yigeze ajya muri iriya miryango y'abantu batamba abandi ukabihakana ute yarabyivugiye ko yagiye ni umutubuzi uyu nguyu ndaguha uku kwezi kwa gatandatu ni gushira utabonye aje kuri kamera zahanga avuga ati ndasaba imbabazi kuko hari abana b'abanyarwanda hari amasengesho abantu bari kumusengera nanjye ubwanjye nagiye ku musozi ngiye kumusengera amwaritura uyu muhungu utinyutse umukozi w'imana uyu muhungu utinyutse iki ni umukozi w'imana uriya ni umukozi w'imana wahise uriya ntabwo ari umupasitoro wo kwande mu itorero kwande uriya ni umunyamihanda ntugafata abantu bose ngo mubeshye uburayi maze rero abantu b'uburayi batinya amadayimoni bose barapfa ati koko ubungubu koko nibyo ntabwo uriya yigeze ajya ikuzimu iriya ni puranka bari gukina atazabikoherereza mbabarira njyewe nahawe ubutware mu ijuru no mu isi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo no kumenagura imbaraga z'umwanzi zose atabikoherereza ibintu natinya si ntinyamahembe si ntinyamaroza atabikoherereza mu kanya ahubwo imana imubabarire kandi ndagusaba wa mwana w'umuhungu ngwino usaba imbabazi abanyarwanda n'isi yose uvuge ko wabeshye ntabwo wigeze ujya ikuzimu abanyamakuru bigushuka uri kwirahura umuvumo imana izaguhana wakoze ikosa gufata umukozi w'imana waherekejwe n'imirimo ye wapfuye isi n'igihugu bigacika umugongo ugafata umwanya wawe ugakurikira indamu ugakurikira ibyo bakubwiye ugafata umwanya n'igihe cyawe ukongera ugatoneka ibisebe ukavuga ngo pasta Theogene mwaramutambye ngo mwanyweye amaraso koko urabizi wayanyweye umaze icyumweru umuvuga naracecetse numvaga ibintu nazabivugaho nari navuze ko ntazongera kuvuga kuri ibi bintu koko bisho uriya mugabo umugabo wakoreye imana imana ikamuhamiriza bisho uriya mugabo buri wamushyikiriza nk'inzego zibishinzwe uriya ntabwo akwiye kujyanwa gufungwa uriya akwiye kujyanwa indera ni umurwayi wo mu mutwe oya yego ahubwo njyewe mubonye mfite cya gishinge batera abarwayi n'abangimuteye akaba asinziriye akamubwira ababaje imana biriya ibi bintu biri kuvugwa ibintu turi gukora ibintu muri gukora ku mashosho mediya biri gutuma abantu bazinukwa imana biri gutuma abantu bazinukwa abakozi b'imana none se bishuma ku by'abanyamakuru bumvishe bo bajemo ko nabo baba baramutambye akaba aricyo cyabahesheje udufaranga kitamagike yarakoze
ageze urwego agezeho haba ari mu butunzi yarakoze eh cita nago muvuze ni sibo bavuze se eh sibo bavuze se eh sabe yarakoze sabe tere kiganira gakora ageze kuba sub million abantu bikora ngo ndibazamuka muvuge ko babikwiye kuzima kandi nkuko mwaretse amashari niyo mpamvu imana yemeye ko mwaretse amashari n'abanyamakuru mu mwaretse amashari n'aba pastor mu byo kwirwa muse by'abagenzi banyu bagikuzima wowe wiza rufite ntiwajyayo aso ni pastor bisho naye mbabarire da wacyo wanyita cyo ushaka kunyitejera ari byo zina ribisho ihanda ari nzira ibaho igikuzimu umuntu akaba yagendaga nayo hari izwi akajya kukamonye agahita manuka cyangwa akajya kuriye nayo hari izwi n'ubu wicaye awagikuzimu oya n'ese kuzimu agenda umuntu ko agenda intekerezo aba yamafaranga se cya satani n'umutindi nta kinagira satani n'umukene nta kinagira ikuzimu abayinzwe ubona abantu bamukorera ubona ukuntu basa ibintu birirwa abantu babesha abantu niyaza kumera nka wa mukobwa nakubwiye nakubwiye ko hari umusore wakundanye n'umukobwa bakundana bataziranye umukobwa aza gusura umusore imvurirago yego amuhereza ikoti aramutiza ngo kwa kundisheri wa mushuti wa wamutiza bageze hafi ikorosi umukobwa asezera umuhungu umukobwa aragenda hashize iminsi umukobwa telefone wa musore ati utambika rya korosi hamwe kuri rya korosi wasizeho urona hari yakwirinda iryo ry'inyamirambo ati urahasanga ikoti ryawe niho narisize ati mbabarire rwose ati niho riri umuhungu ava mu rugo ubwo avuga ati niho sheri wanjye ubwahagaze ahageze abona ikoti ryambaye riri ku musaraba umusore arikanga nanjye nakwikanga yikanze asubira mu rugo umukobwa aramubwira ati rega genda urifate nta kibazo umusore aranga nijoro aryamye agiye kubona abona umukobwa ari mu nzu yazanye rya koti yakinze uryamye aryamye ninjoro abona umukobwa ari mu nzu umukobwa aramubwira ati rega naragukunze ati kandi nta hantu uzancikira babyumvise umuhungu aheruka umukobwa amubwira ngo naragukunze kandi ntawe uzanshikira amufata akaboko ntiyamenye aho barengeye gusa icyo uwo muhungu amaze gukizwa icyo avuga aravuga ati namanutse ku masikariye ntazi mbona ngeze ahantu ntazi uri gukurikirana yego ndi kukumva neza ati mpabwa imbaraga ati imbaraga nahawe nizo gukoresha impanuka uwo musore yes ati najyaga ahantu nkihindura umukobwa mwiza abantu baba batwaye imodoka bambona bakandangarira bakabakoza impanuka avuga hariho kandi kuko turahamenya turahazi noneho rero uwo musore icyaje kumugarura ni igiki mu nzu y'imana ajya gufatwa kugira ngo agaruke mu nzu y'imana urumva amara igihe kinini aba muri ubwo buzima aba mu yindi si yego nyina yari umunyamasengesho urumva nyina uko asenga umuhungu agacika intege muri bya bindi arimo ababyeyi basenge kandi ababyeyi bajye basengera abana babo umwana agacika intege muri bya bindi yinjiyemo atabizi uri kumva ari inkumi noneho yaje kutuma kugira ngo baramubwiye ikuzimu baramubwiye ati kugira ngo wowe ushobore gukomeza gukorana natwe turashaka ko wica mama wawe ubundi kuzimu utambaye umuntu ukunda urumva turashaka ko ugenda ukica mama wawe ndabwira umusore yes wajyanywe n'umukobwa kuri uwo munsi mama we akaba afite amasengesho y'iminsi itatu mu rugo ndakubwiza ukuri umuhungu ajya kureba nyina ngo amwice amwice uri kumva noneho mama we uko ari mu cyumba umwana araza agera muri saro urumva imyuka yamubwiye ko aza kumwica amucombye inkota uko abandi bari gusenga mu cyumba na nyina hari umwana muri saro agakubuka akikubita hasi yaje kurindira nyina ngo amwice we yaraje gute asanga iwabo mu rugo hari amasengesho kwa kundi uri umubyeyi ariko arakareba kumba k'amasengesho kabwira abandi babyeyi bagenzi bawe ati muze dukorane amasengesho y'iminsi itatu uko basenga umwana agakubita akikubita hasi urumva nyina azi ko umwana ari i Kigali mu kazi naho umwana yamaze kwinjira gutwarwa n'imyuka mibi atabigizemo uruhare noneho yamutegetse kujya kwica nyina kuko yavugaga ko iyo myuka mibi ibura amahoro iyo nyina ari gusenga kandi uwo mwana yakundaga nyina cyane noneho mu kumukubita hasi babanye amasengesho umwe asohoka agiye kwihagarika
asanga umuhungu arimo arabira urufuzi muri salo nyina ati ku mwana wanjye yavuye hano akarwara igicuri bigenze bite urabyumva ibyo byarereye mu Gatenga mu murenge wa Gatenga akarere ka Kicukiro uri gukurikira habone none umwana uko yikubita hasi uri gukurikirana uko yikubita hasi yongera byuka uko yikubita hasi yongera byuka abanyamasengesho babaramuteruye ngo bageze mu cyumba cy'amasengesho bati turahiye bati turahiye atahantu atuzanye ati sohoka tugende ati sohoka tugende cyangwa tukwica arasakuza avuga ibintu byinshi bimuvugiramo bimuvugiyemo nyina amenya ko umwana we yatewe ahavuga ati noneho dukubite hubu ati twagutumye kumwica ati noneho dore barikangiye kutwirukana ati twagutumye kumwica ati noneho dore bari kutwirukana ati sohoka tugende batatwicira hano baba baramuziritse barasenga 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 umwana arahebeba barasenga umwana ari yituma yisiga umwana barasenga umwana ari akora ibintu byose araruka barasenga abadayimoni baravuga barasenga abadayimoni barasha bamuturumbukamo bumva ikiyaga gihushe nk'igikamyo kiguciyeho bumva ikiyaga gihushe umwana ahita ahwera yamaze iminsi itatu ataravuga none uratubwira ko wabaga ikuzimu ntutubwire uko urumva uratubwira ko wabaga ikuzimu ntutubwire aho byatangiye ntutubwire inzira waciyemo ntutubwire n'uburyo wabivuyemo uje gutwikira kuri Theogene inza tuza cya Aburahamu urumva koko nakwemerera nkavuga ngo ibyo uvuga ni ukuri ugize utyo umeshininga izina ry'umusitari abantu bose kuri uyu muhanda bazi Pastor Claude kugira ngo uryicareho ese uwo munsi basesenguye ririya jambo wavuze ngo turamwemera umunsi nyine bazarisesengwa kabiri bagasesengura ijambo rivuga ngo kukagira ukuri ikuzimu bagira ukuri bibiliya ivuga ngo se w'inyoma ikuzimu bemera Pastor Claude niko uwo muhungu yavuze bamwemera mu we imana ikubabarire gushaka kwataka amazina y'abakozi b'imana kandi uzagaruka wihane kuri izi mikoro uzagaruka wihane kuri izi social media usaba imbabazi wakoze ikosa gufata niyo shuti Theogene umuntu wagukiniye prank ni umwanzi w'umusaraba imana izaguhanana nawe ntabwo bibaho none mugize mutya mufashe kita magic muti ndiba bazamuye umuntu azajya agira urundi neza mu mwiture kumuvuga ko yabatanzaho ibitambo ubu tureke kugira neza ubamo nibakiye amazu nabo nashakaga kubatambaho ibitambo abakecuru nibakiye amazu kuruha nabo nashakaga kubatambaho ibitambo abasaza n'abakecuru nambitse ubu nashakaga kubatambaho ibitambo tureke gukora neza ariko abantu b'imana baretse abarukore baretse amashari mwakisubiriye wenda mu tubari mukisubirira mu mabuwate ariko mukareka amashari urafata umukozi w'imana ngo yakoranaga namwe ngo yanga kuwumvira ngo mumutangaho ibitambo kwa kweri ngo amaraso urayanywa kwa kweri wari ugiye kuba kazungu wa kabiri ariko wowe ni puranka none pasta nta kintu bakuriye bari abantu mbo aba bantu ubundi hari haguye kubaho uburyo bajya bafatwa ariko n'inzego za gikristo zikabanza zikabagira inama none se uriya mugabo adashinjijwe yuko nta yaba yarishe Pastor Theogene cyangwa yaba yarabigizemo uruhare agashinjwa yuko yashinyaguye nacyo cyafata ariko twaba dukomeje kugituma izina rye rizamuka impamvu mama Asia ashobora kutamurega kumufunga uriya ni ibituma izina rye rikomeza kwamamara hanyuma inzego za leta ntabwo zijya zinjira mu bintu by'amarozi cyangwa ibintu by'amayerekwa cyangwa ibintu by'ikuzimu zibifata gutyo nk'ibintu biri aho bitambuka ariko mwebwe mwamuzi ukuri ukuri guhari ni ukuri atari ubwo pasitoro kabiri nta kuzimu yagiye ni abantu babiteguye iri zina bashatse kurishimaho ngo rigatanzwe urumva babona ntibifashe baravuga ati reka dutegure umuntu uzabizamura baramutegura barabizana ariko ntabwo ari byo yatashye nk'uko abandi bataha yatashye ari umukirisitu avuye mu murimo w'imana
yatashe imana yarabimubwiye yamubwiye ijambo rikomeye ngo nguhaye visa ya Burundi ntabwibaho cyereka ari mu gihugu cyawe ngakurikirana visa ya Burundi niriye kujya kuruhuka kandi yarayibonye araruhutse mani muhero ko rudashira rero kuba abantu uyu munsi dushaka ibirayi washaka ibirayi ugafata Gerard ugahita utereka amavide imbere yanjye wafata ibirayi ugafata Gerard ugahita wambura agakobwa kambaye ubusa kuko izina ryanjye rimaze kumenyekana ku mbuga nkoranyambaga ati tubafashe bava muri rogi ugahita umutwikiraho washaka ibirayi uti ngiye gukora iki n'iki none turi gutwikira no ku bantu bisinziriri murumva koko bantu bitwa ko iyi gospel ni gospel ni gongera si muri gushinya mbese iyi ni gospel cyangwa ni gongera nahana abantu baza kugongera gospel gospel abantu bumva icyo cyo aha zabandora none batatse umubyeyi mama apostle minyonyi ngo amavuta bazanye ibyo amavuta bibiliya bavuga ngo urwaye natumira abakuru bitore bamusengere bamusiza amavuta ibi byanditse muri bibiliya kuba umuntu yasigwa amavuta nta gitangaza kirimo batatse pastor minyonyi bati no kwirimba ntiyahageze batatse kita magic bati nibo bamuzamuye na code nibo bari bayifite batatse sabi wisimbi aba bagabo ntago bahora na mikoro nk'ifite nibahora bafite kamera bahiga mwakoze namwe mukagera kubyo bagezeho kareka kubashinja ibintu nk'ibyo baramutamba se ngo bagere kuki ubutunzi barabufite ahawe ni namaboko noneho hajeho ngo ikimenyetso cy'uko koko yari yarinjiye muri eliminate ngo yihakanye mwene nyina utuye Kimisagara yaramufite gose yaramufite ni ngombwa ngo nimba ndi hano kuri social media mfate ubuzima bw'imiryango yanjye mbuzane hano nawe nimba bishoboye najye ku zindi kamera nawe avuge nk'ibyo mvuga cyangwa akore n'ibyo yego ni ngombwa ngo nicyo mvuga ngo uri mwene mama ngo uri iki n'iki oya ubu ni ubushinyaguzi ehe ubu ni ubushinyaguzi kandi sha reka mbabwire namwe muzapfa ibyo mushaka namwe muzapfa namwe bizabagera kandi bishobora kuba ejo cyangwa bikaba ejo bundi ariko muzapfa gatinda kazaza murabona urusaku umwaka urangira murabona urusaku murabona ibintu muteguye mukabishyira ku mihanda ngo murashaka gucuruza warambabaje wa mwana we yureba ikindi kintu kimwe wenda ugakina ni umusinzi koko muzima noneho mwatatse umuhungu wanjye nyirinde ko Ernest ngo nawe ngajyayo ngikuzima ngo ntiyatabaye ubu utaratabaye wese ni umweriminate ni umuntu ugikuzima ese kuzimu wavanye iki ko dushimye ko we yakuye kwamamara wowe ukaba uri kwamamarira icyambere kuzimu we ntiwahamamariye nta kintu hakumariye ikuzimu ntiwahamamariye ikuzimu ntiwahamamariye icya kabiri ikuzimu ntiwahamamariye nta butunzi wahakuye ubundi wowe ikuzimu wakuye abandi baramamaye ya mana we wenda ubona ubusikama burimo ahubwo uje kwamamarira ko Imana yamamaje umwuririyeho kugira ngo umenyekane umwuririyeho kugira ngo umenyekane mbwize ukuri ikuzimu hataguhaye kumenyekana hakaguha ukaba umenyekanye ari uko Theogene umuvuzeho ikuzimu hataguhaye kumenyekana ukawumenyekanye ari uko uvuze ku nzahuke ikuzimu hakumariye iki bejo reka twigendere umugabo tumureke tumuveho agusariho umuvumo nikusoreje ariho umuvumo kandi nta wundi uzawumukuraho muri iki gihugu bishopu Gerard ibyo uzamusenga nakubwiza ukuri kanyereka kagoruka kandi sasa ariho umuvumo azaturabwira abanyarwanda ngo narabeshye kandi ndashaka umukozi w'Imana Bishop Gerard mumbabarire ndambure tuzamubabarira kuko
ibyaye kibi irakirigata ndakubwiza ukuri bisho kibazo cyawe na pastor Mutesi se kigeze pastor Mutesi pastor Mutesi nta kibazo dufitanye hani cyabaye se cyarabaye menya ko hari umuntu wamuciye ashaka kuma ibyerekeranye na eglise bagira uko abiganiraho bagira uko babivugana nza kubimenya birambabaza ariko nize kubabarira givirirana Yesu ari kumusaraba avuze ngo data ubabare kuko batazi icyo bakora nanjye nize kubabarira ntarindiriye ko umuntu asaba imbabazi kuko kubabarira ni inyungu zanjye kutababarira ni igihombo cyanjye biguma binyangiza bimvuna rero namuhaye amahoro abuciye hejuru ntabwo byumvishe neza ndetse n'abantu bakurikira the choice live ntabwo byumvishe neza yamuciyeho gute bo jyewe nari ifite umuntu yaraje yambwira ko aje kumfasha kugira ngo angurire nkodeshereza urusengero ndarushaka tuvugana amafaranga amabwira gukora devi kora devi iri hagati ya miliyoni eshatu na miliyoni enye arambwira ati yo mu make ahubwo nzuzuze eshanu ndakurikirana muri ubwo buryo rero jyewe icyo nakoze yarambwiye ati shaka kuwa gatanu uzohereza amafaranga kuwa gatanu wataragira ngo ikiganiro kuri Mutesi maze ikiganiro kuri Mutesi wa wundi ahita ambwira ati ni kuba wavuze kuri Mutesi nibyo nari ngiye gukora byose birarangiye nanavuganye nawe numva nta kintu ngomba kugukorera ariko ni wowe kandi bakuvugaho kote ebyiri bakuvugaho ibyiza n'ibibi cyane cyane hariho n'igihe uvugwaho ibyiza ibibi gusa ejo bundi nawe yarabivuze yaravuze ati ngewe iyo ndi kuvuga bino rero kindi mbangamira Je ne sais pas si tu as vu ça. Kuko wewe ngo uhumva wewe ngo mu Nyamerika aramuhamagaye yamubwira ko ndi ikintu cy'ikibuga cya fake. Namagaye Pastor Claude cyangwa Pastor Claude ni wabivuze. Oya Pastor Claude ngo mu Nyamerika yaramuhamagaye. Abwira ati kiriya kintu nubwo kireba ni ikintu cy'ikibuga gitere aho ngaho. Ubwo rero nimba yarashaka ko nzajya nifotora ari nk'amwereka ntabwo mbizi kuko gihe hari imico ntagira. Hari ibintu ntumva bitari ibyanjye. Ariko nagiye kumva Pastor Claude yakoze ikiganiro avuga ko mu Nyamerika yamuhamagaye yamubwira ko ndi umuntu w'ikireba kiri aho ngaho. Sisteme yabaye down. Akaba sikaje down. Ukeneye gushiturisha. Ukeneye kujya gushiturisha. Twese bisho. Pastor Claude we. Ntabwo yabaye yamubajije kuri ubwo buhamya nyine bwawe. Nawe akagaragaza kote iri febre kuri wowe. Ntabyo nzi. Yarakozwe ku mihanda hano hanze. Nubwa mbere ushobora kumva ibajijwe. Ukaba warabyumvisha in box. Njye ntabwo nabyumvise ngo niwe muntu wa mbere ubimbaje nimba biri guhihiswa ibyo nabyo byaba bifite indi ntuza yabyo bakomeza bavuga yuko n'umubano wawe na Pastor Claude utameze neza kubera iyo mpamvu bimaze igihe ku mihanda bivugwa njyewe reka mbivuge njye rero numva njyewe buriya ukuntu mbayeho njyewe ashobora kureba ikintu iyo ngirebye nkabona nta nyungu kimfitiye ndakeka kuvuga ko Pastor Claude nta nyungu yaragufitiye kuba umubano wawe wahagaranye ntabwo aricyo mvuze kuri uyu munsi wenda ntari mu biganiro byo ku mihanda kuko no gufatiranya ariko mvuye gusenga kuba ntari ku biganiro byo ku mihanda nasanze ntacyo bimubwira uretse ibitutsi nta miliyoni nabikuyemo nta nzu nabikuyemo nta modoka nabikuyemo nta shati nabikuyemo urumva kwirirwa mvuga hano abantu banuka nakoze ibindi bifitiye umumaro nabwiriza abantu gutuka mu bwiza ngasengera abantu bikarangira cyangwa nkakora n'ibindi rero jye nabonye ibiganiro wenda ubwo we bashobora kuba barabikuye kuko wenda batakimbona ngendana nawe mu biganiro byasaga inyangamugayo kuvuga iki inyangamugayo nyine ni abantu bari nasubiye kuvuga ko mfite icyo mfa n'umunyarwanda ushatse kuvuga yuko nta kibazo ufitanye na Pastor Claude umubano wanyu uri tere cheese kwatanutse
Hamagara kuri zino nimero 0788 5131 bagufashe kugira amafoto meza nawe ibyo bihe byawe ujye ubyibuka uvuga ati abo bagabo baramfashije ni mu muziki wa ndamaje kuri etage yanjye Instagram yawe ni DB Studio 1 ubuzima bwawe bugende neza urakoze cyane.